Nyine ngo gusigaye wigigigira nyine nawe urabyumva ntagari mwa tuvuga amagambo arambo oya bivuge naribi igigigigi nyine oya Fabrice kujyanye ikibazo cye nyumve ndashaka kuvuga ibyo bintu bivuge nta kibazo nacyo bitwaye abantu ari kuvuga ngo rasamba nawe sigaye urumuje rega nta kibazo nacyo uko nawe hari abantu birwa bavuga ngo nje byanjye byo ni byinshi Cuminin. Tubwire ibirego bitanu uregwa n'abantu bakurikira social media icyambere. Ngira umunwa. Icya kabiri. Nakuze imbura gihe. Icya gatatu. Icya gatatu. Vuga ibiga mvuga amagambo nduta. Icyo ufite 14. Uzajya kugira nk'iyanjye. Fabri, ufite imyaka 14. Abanyarwanda cyangwa se abantu bamwe na bamwe barakurega ibyo birego. Uzagira 29 umeze gute ubwo? Ngo nyine uzagira 29 nambuka nipfutse. Nimba ubu ngo umeze gute abamvuga ibyo ngibyo 29 nzagira nambuka nipfutse. Ibyo birego rero uregwa. Ni nkuko nanjye mfite ibyo ndegwa. Iyo umuntu akora iyo umuntu nyine ari active, iyo umuntu arimo kugerageza gushaka gutera imbere, ntago abura abamuvuga. Yola. Irandi. Ariko Sam, nama ari ibintu birakabije. Umuntu ngo utasiga hima indirimbo, igasohoka hanze, twege twabize icyuya wigire muri studio akavuga gusa, akajya kona aba views bari kuzamuka. Yola. Irandi. Ego mfite ibibazo. 67. Ushaka kumubaza? Kubera icyo mfatiranye. Ngufatirana se ngo hari aho ngufasha uri kwiba. Kubera iki umfatiranye? Ntago nagufatirana. Kubera iki wigana Bakiti? Kubera iki wiganye Bakiti kubijyanye na gitumo? Ntago njye nakiganye. Ikibazo cya mbere Fabri hindukira. Ewa na Fabri, kubera ko nguye gitumo nyine, banza hindukira abantu muri kamera banze barebe ukuguru kwawe. Barebe n'ukuntu hano ikabutura n'ukuntu ikabutura yireze itiregasha yo gutera imbere iyo umuntu atera imbere aranashisha ebana ndumva n'ijwi ryaratangiye guhinduka natwe tugitangira kumera inuza n'amajwi yarahindutse nawe bimeze gute nanjye byarameze ariko byara n'amajwi nanjye niko mva yarahindutse ngaho mbaze ikibazo cyawe ikibazo ni ukurikije abantu ibintu bari kukuvugaho nkawe nyine sibyo kuko wasanga ari nyirabayazana nta n'umubizi sibyo ukurikije ibintu bari kukuvugaho urabyemera ko ibintu bari kukuvugaho ari byo cyangwa unabikurikije ibyantu ari kukuvugaho kwa gatatu ntabwo wa performing sibyo ibiki nyine ngo gusigaye wigigigira nyine nawe urabyumva ntabwo arimo tuvuga amagambo arambo oya bivuge naribi igigigigi nyine Oya Fabrice kujyanye ikibazo cye nyumve ndashaka kuvuga ibyo bintu bivuge nta kibazo. Nacyo bitwaye. Abantu ari kuvuga ngo rasamba nawe sigaye urumuje. Rega nta kibazo, nacyo. Nibyo n'abantu bavuga nanjye ndi gusubiramo ibyo abantu bavuze. Ko gusubiramo nta cyaha kibirimo se. Kigaba ko umuntu asubiramo akabaza. Yesu n'ibyo abantu bavuze. Ibiri kuma Facebook. Fabrice ambajije ikibazo. Fabrice mbere ko ngusubize. Gusamba nurabizi. Oya. Nanje uri ijambo bavuze ndari kubwira sibyo nanje ntago nzi ndi kugwa ngo nibyo cyangwa sibyo kandi nansobanuye gusamba nari umva Fabri ibyo bintu rero kubera ko utarana bikora cyangwa warabikoze nk'aba
Mane kundinde. Okay. Ibyo bintu bamvugaho ntabwo ari byo. Urabyumva? Yego. Ni nkuko nawe hari abantu birwa bavuga ngo birwa bavuga ngo nje byanjye byo ni byinshi. Ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka ingahe? 14. Tubwira ibirego bitanu uregwa n'abantu bakurikira social media. Icya mbere. Gira umunwa. Icya kabiri. Nakuze imburagihe. Icya gatatu. Icya gatatu. Mvuga ibiga, mvuga amagambo nduta. Icya kane. Bamwe bananyita sumbirigi. Icya gatanu. Sumbirigi ubwo ni ingurube. Mhm. N'imbeba. Mbo. Icya gatanu. Abantu ntago banyishimira tu. Bakuziza iki? Ikintu banziza. Kufite imyaka 14. Bakuziza iki? Do. Turi bake bakanagiye kwa perezida. Ni bake baturo n'umwana wa Jeannette Kagame. Sibyo? None urambwira ngo umwana w'icyango Jeannette Kagame aramuteruye. Birabashyashya. Harabashyira n'icyaye mu madive. Wagira ngo utse bagahita bazara gatamara ko kubahanagura. Yo uvuye mu cyaro nambara bodaboda tubotse. Ikiza rero nuko duhuriye ku miruho yo kwizi. Noneho hari milestone amaze gukora. Hari itafari rikomeye cyane amaze gushyira ku muziki nyarwanda, by'umwihariko umuziki wa gospel cyangwa se umuziki wo gukoramya no guhimbaza Imana. So naramwapproachinze aranyemerera. Niyo Bosco ari muri bamwe bakoze kuri album yanjye Kamem. Nta kuntu umuntu ufata nka mwarimu wawe wayoboye wenda album wavuga ngo ntago yaza kuririmba mu gitaramo cyawe. Indirimbo ze ndazikunda, indirimbo ze arabizi. Hari igihe tujya duhura tukajaminga bitari kuri kamera, bitari nahe, arabizi ko njye ndi umufana we. Imiziki ye ndayikunda, by'umwihariko nk'indirimbo yitwa Ubigenze Ute. Se ntujya ubundi uvuga mbere yo gutekereza cyangwa utekereza mbere yo kuvuga? So urumva rero uyu ni umwarimu mfata nk'umuntu ukomeye cyane, niyo Bosco. Urabona ko ari no mu bantu baje muri press conference, ariko hari abandi bari kuri liste mutabonye hano. So umwarimu wanjye nago umunyeshuri we yari gufailinga, na nubwo yari guseba, yavuze ati reka njye kuri uwo munyeshuri wanjye sha. Niyo mpamvu niyo Bosco twicaranye hano. Kumutumira rero nuko navugaga n'ubundi umuntu wa guidinze album yanjye, ngomba kuba nicaranye nawe, ngomba kuba ndi kumwe nawe, agomba no kuririmba nanjye byibuze naba ndi muri backstage nkumva ijwi rye, umva arimo kuririmbira Abanyarwanda. Niko kumutumira. Uwitwa Chris Easy ni umwe mu bajene barimo gukora neza cyane muri ino minsi. Nta muntu watinya kubivuga ko ari mu bajene bahagaze neza cyane hano mu Rwanda. Na Approaching the management team ye barabinyemerera, nawe arabinyemerera, nubwo atagaragaye hano, ariko ku munsi w'ejo muzamubona kuri stage. Hanyuma Bushari we ni umusaza twakoranye indirimbo yitwa Naremeye. Ku munsi w'ejo tuzayiba kupita mu buryo bwa live. Rero kuba yaba ari kuri lineup nabyo numvaga ntacyo bitwaye, kandi hari abantu benshi bamukunda. Nawe ndi umufana we, nkunda ati ye, nkunda akazi ke. Hanyuma ndumva ari abo ngabo, ni abo ngabo turi kumwe Abanyarwanda. Hanyuma tukajya ku Bagande ari we Levickson. Levickson ni umusore wanshyigikiye kuva natangira umwuga w'itangazamakuru, kuva nakwinjira mu muziki. Yampaye akaboko atitaye ngo bya bindi namufashije nkiri mu mwuga w'itangazamakuru. Yarambwiye ati hari ibyo wakoze, hari ibyo wakoreye Abanyarwanda, nanjye ngomba kuguha akaboko. Ndagira ngo mbamenyeshe ko aba bahanzi bose mwabonye kuri lineup, hari wenda hari igihe tuza hano kuri pano ntitubivuge, ariko abo bahanzi hafi ya bose, nako ni bose abo mubona kuri lineup, nta n'umwe nishyuye. Iki kintu mucyumve neza, nta n'umwe nishyuye. Mu gihe abandi bahanzi bajya guperforminga mu ma album bishyurwa, nta muhanzi n'umwe nishyuye. Uyu niyo Bosco twicaranya, nta n'iripfumuye, nta n'umwatanu. Levickson nta kintu namuhaye, Aline Gahongayire ntacyo, Chris Easy ntacyo, n'abo bandi bose mwabonye hano. Kiriku nuko, Double J nuko, kubera ko twateguye kino gitaramo bitameze neza, mumvuga bitameze neza, Imana yabihagazemo gusa, Imana yaragiye ibihagararamo. Ibana ubu turabura umunsi umwe wonyine kugira ngo niko nako ni amasaha kugira ngo tugere ku munsi wa show. So abo bahanzi hafi ya bose rero babikoze mu buryo bwo kumushyigikira. Kiriku afite indirimbo zikunzwe mu gihugu cy'u Burundi, hari n'abarundi bazaza mu gitaramo bamaze kugura amatike, bamaze no kunyerekera bambwira ko bazaba hari. Hari abarundi bari hano mu gihugu cy'u Rwanda, kubona Kiriku kuri stage na Double J, urumva uba wamaze gusavinga umurundi uri hano mu gihugu. So nibo nahisemo, nabo mbaproachinze barabyumva, ntibangoye.
bemera kuzaza kunshyigikira numva sinzi niba docteur yabanyuzwe hanyuma kuri award nabagiye hari ijambo nababwiye nkinjira ndavuga ngo Imana ibahe umugisha ndabwira nta bundi bwenge burimo munyumve neza kabisa ntaza nge nago nzabaza ngo mbabeke ngo ndara majoro ngo kurusha nde ndara majoro kurusha nde nta bundi bwenge nta bundi buhanga burimo ahubwo ni Imana narakoze ntabwo nakoze nziko ndimo gukorera award naso indirimbo ya mbere tariki 11 z'ukwezi kwa 11 niba ntibeshye 2022 suwejo indirimbo ya kabiri yitwa Rata nayisohoye ngira ngo mu kwezi kwa 12 kujya kurangira niba atari mu kwa mbere gutyo ndakomeza ndasohora ndakomeza nsohora imiziki ndayisohora bamwe barayanga abandi barayemera ndakomeza ndayisohora so ngende umuntu ukunda kugira consistency mu kintu cyose ntangiye ikintu cyose ntangiye ngomba kugira consistency rero kubijyanye no kwegukana award nge ni ibintu shimira imana mbishimira imana ngavuga ni buri imana yari yemeye ko ari nge utunga urutoki iyo award nka yegukana nahawe award muri Karisim y'umuhanzi mwiza ukizamuka w'umwaka mpabwa award na Isango Star mbashimire cyane nkeka ko amahitamo yabo ntabwo yibeshye niba koko namwe muri hano muri abantu bizerera mu gukora muri abantu bizerera mu murimo nkeka ko nta muntu wavuga ngo iriya award ntabwo wari uyikwiriye so ni ugukora gusa janvier ni ugukora byonyine Imana ikabiha umugisha tugakomeza tukagenda yamana iriya nakubaje niba nyuma ya album launch uzabikomezanya n'akazi k'itangazamakuru umwuga w'itangazamakuru ndawubaha cyane ikindi kandi ndanawukunda bora ngiye enjoyinga kubaza umuntu twisekere ndabyenjoyinga hari abantu bazi ko nyine ngo wenda ngo nge bitankorera oya nange birankorera kuko nago mbarimo kubifaking iyo turimo gukora ikiganiro tukavuga ibintu bisekeje tugaseka